Mfite amashimwe nk'amatazigera ashira. Mana reba ubuzima nanjiwa. Banga, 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 banga after banga. This is MJ Line Challenge, Challenge. Ngira ngo narakubwiye uko umunsi wira undi ugacya, nzagenda nkohereza ibintu bigiye bitandukanye. Niki ubona hano kuri screen yawe? Niba uri umufana wa Danny Dollar, nagira ngo usimbukire ku mbuga ze zigiye zitandukanye harimo YouTube na TikTok. Ngira ngo TikTok ye abantu bakomeze kumukurikirana cyane. Uyu mwana akomeje gukundwa, akomeje kubica bigacika hano ku mihanda. Ni ukuvuga ngo uyu mwana yamenyekanye gute? Uyu mwana yatangiriye mu itsinda rya Moriox Kids. Uyu mwana biza kugira gutya, aza kuzamo ibintu bitari byiza. Uyu mwana nibwo yaje gufata umwanzuro, aravuga uti nyamara njyewe ndi umugabo kandi ndashoboye, nshobora kwikorera. Ngira ngo imihanda cyangwa se ku mbuga nyinshi cyane abantu bamukozeho ibiganiro bamusebya ngo uti Danny Dollar ntago ashoboye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba nawe ubona ko uyu mwana ashoboye, ngira ngo usimbukire ku mbuga ze ubanze umuforowinge bihagije. Uyu mwana nibwo yagize gutya, ku munsi nta n'icyumweru kirashira ameze kuva mu itsinda rya Moriox Kids. Uyu mwana agira gutya abashyize hanze indirimbo bita Ndabona. Akimera gushyira iyo ndirimbo hanze bita Ndabona, nyuma yaho niho yagize gutya abasohoye indirimbo bita Bombi. Bombi. Ibyo bidatinze vuba ahangaha nibwo uyu mwana yagize gutya aravuga uti nyamara ndacyashoboye kandi nshobora no kubahereza ibintu bigiye bitandukanye. Abantu bari kuvuga imihanda n'imihanda cyangwa se ama YouTube n'ama TikTok, abantu bari kuvuga amagambo mugabanye amagambo kuko ndashoboye. Agira gutya ababahereje indirimbo bita Amashimwe. Tutarasimbuka kure cyangwa tutarajya kure, ngira ngo mbanze musabe kino kintu. Niba ukunda uyu muhungu uburyo akora, isomo ari gusigira abantu bafite abamanager cyangwa se baba mu matsinda, igihe uba mu itsinda cyangwa se ukorera mu itsinda cyangwa se mu kibina cyangwa se ahandi hantu, jya ugaragaza urundi ruhare rwawe ku ruhande, uvuga uti nshoboye iki ngiki, niyo nava mu itsinda nakora. Kugira ngo iryo ni isomo uyu mwana Danny Dollar ari kutwereka muri ino minsi. Ari kutwereka ko ashoboye ku giti cye wenyine nubwo yavuye mu timu. Uyu muhungu Danny Dollar, mbere yo kujya tujye ku ndirimbo Bombe ndetse n'Amashimwe, reka dutangire ku ndirimbo yatangiriyeho bita Ndabona. Iyi ndirimbo yatangiriyeho bita Ndabona imeze kuzuza 203,000 bya views. Iyi ndirimbo ye bita Ndabona yatangiriyeho. Ngira ngo ku rwego rwa YouTube urabona ko afite abasanzwe subscribe 56,000, kandi aho aviriye mu itsinda rya Moriox Kids nta mezi asanga byibuze 3 cyangwa se 2 ashize. Bivuze ngo uyu muhungu Danny Dollar hari abahanzi benshi cyane, hari aba YouTube, hari aba content creator arusha ikintu bita aba subscribe ndetse n'aba followers, kandi nta gihe aramara aravamo. Mbere yuko tujya ku ndirimbo Amashimwe, reka tubanze tuvuge ku ndirimbo Bombe. Iyi ndirimbo Bombe yavugishije abantu benshi cyane. Indirimbo bita Bombe y'uyu Danny Dollar yavugishije abantu benshi cyane, dore ko ari indirimbo yari ameze nk'aho abwira Moriox Kids, ameze nk'aho ababwiriramo, nyamara uyu muhungu avuga ko ku mihanda hose hose ari we bari kuvuga, ariko ashishikariza abantu ko agomba gukora. Uyu muhungu Danny Dollar nibwo yagize gutya nyuma abasohoye indirimbo bita Amashimwe, indirimbo itaramara icyumweru, ejo nibwo izaba imeze kuzuza icyumweru. Ndagira ngo nkubwire ngo iyi ndirimbo irakunzwe, imeze kuzuza 107,000 bya views. Ndagira ngo iki ni ikintu nagusaba hano kuri MJ Line Challenge, ni ugukanda subscribe. Hasta la vista, ciao ciao. Challenge.